Starboy we, ibintu noneho byakaze. Wayigize. Ubu ngubu muri Miss Rwanda bari gutanga poromosiyo ku bakecuru bose. Ugize ngo komera akiri muto, wakintu atarasaza. Kandi nyoko narabonye rijigije, asa nk'umuntu ufite imyaka 60. Ni ibibazo byinshi, yashaje imburagihe, ariko aracyari muto wakintu. Ako nkayoberwa impamvu ufite isura ikenyakenya nk'iy'ingurube. Ako man, mviye wa cyangwa meri wa, wihitemo umwe ujya kubahagarara muri Miss Rwanda, kuko bari gutanga amadolari 5000. 5000? 5000. Apu meri namwandikishije, nashaka azatanga happiness. Akuzi ko ari byo, ni nayo mpamvu ushaka Prince Kid ahabaye. Nako ndumva ubwo ngubwo nyoko cyangwa nyogokuru wawe bagiye. Gira vuba ubandikishe, uhite umuhereza dorasi dorari. Ako ntugashinyagure wakintu, ubu Prince Kid ari gukanda ikigori mageragere. Uyu mwaka iyobowe na Kidamage. Ubu meri namukaraga happiness, amadolari twariye tayari. Akuzi ko ari byo, nabyibutse yuko nigeze kubyumva sha bikenyakenya kuri radiyo, baragafunze akajamo. Ako ubundi nka buriya biriya bintu kabyigiragamo ibiki? Ako ibyo ngibyo reka tubiveho, biriya ntabwo bizasubira muri Miss Rwanda, unabyibagirwa. Ahubwo nari ndi kukugira inama y'ukuntu nyogokuru wawe yazajya Miss Rwanda igezweho, ni iy'abakecuru. Njye nanga abantu b'injira. Ako uzi ko ari byo, ndajyana na meri, niba mwanga njyane na tate wanjye. Gatatu utatamuka nk'amateke yo mu bakire, ubwo se wanyu nta ruhinja mufite? Erega nanjye ndi inana. Ngo uri inana? Sha, umva, nimba uri inana, dore na Nyabugogo nta soko rikihaba, genda ku kagari bakwihera amata. Wemeze se? Ngiye aka kanya, ngiye kujya ku kagari, agashyushyu ngatsindira. Gerayo da. Si agashyushyu se? Ni agashyushyu. Ahubwo line nawe ngiye guhita njya kukazana. Genda dose do, inzira ni umuhanda, ifishi ni ikibyimba. Ahubwo se wakirukanka? Yego man, igenda. Ahubwo ngewe nuko nakinywa amata, nari kuba nirukanse nagezeyo da. Guruka man. Run. Birumvikana, noneho njye nagize mission nyinshi, ariko nyine kuriya kwezi kuzaza nzajya i Darifuru. Nubwo se nta kuntu wabinkorera nkazava i Darifuru nsanga nacishije kiriya kibanza? Byumva. Umupira gato. Kiyovu yanjye ntabwo yaherukaga gutsinda we, rwatubyaye, rwatubyaye. Boss, ubonye kiriya gitego nsinze? Ahubwo se uri muzima? Aka njye ndi muzima, uzarebe no mu bantu bose bazima ni njye uza ku mwanya wa mbere. Ahubwo wowe nimba utari na muzima, menye yuko utazi agashya ka Nyamibwa yaboneye ku iriba. Ikindi kandi ntujye unumva n'urubuga rw'imikino, wasanga n'ibyo bavuze utigeze ubyumva. Noneho ndumve niwe muntu numvishe yuko Amavubi yatsinzwe na Senegal ku munota wa nyuma utabizi. Amavubi ejo bundi yatsinzwe na Senegal ku munota wa nyuma, 99, bana bahaye penaliti. Uzi noneho abakinnyi b'Amavubi ahantu bahise babahuhiriza? Babohereje se? Aha si wumva ko ahubwo nawe watangiye kubyishimira? Ubu ngubu Sugire Ernest, Gatete Jire Jimmy. Njye nanga abantu b'injira. Ako Gatete Jire Jimmy yavuye mu Mavubi, urumva Sugire Ernest, Muhajiri na Olivier Kwizera bagiye i Dubai gusinyira Arsenal wa kintu. Ese shaka kumubona ipantaro, ushaka kurwana ukozemo inkonji se? Oya, ibintu byo kurwana byo ntabwo ari byo nashakaga, nuko nari nishimiye ukuntu abakinnyi bacu bagiye gukinira Arsenal. Arsenal ya kipe itukura nk'ibimene by'inyanya, ubu ngubu yabonye abadefanseri n'abazamu, ntabwo bazongera kuyitsinda. Ah, ibyo ndabyishimiye. Hanyuma siri icupa nkubiri. Galaxy. Agistibera kuri nyesha. Accident se? Kubura wasanga ari n'ikimodokari cyari cyasohoye kikaguporomora, ntabwo mbikoze mbishaka. Ko sha ntimukanyine. Wa rusirikare we! Mw'aba basivire. Salama boss. Bosi, ni ikote ryo muri supermarket rigura 5000. Ako iryo koto waba waritoraguye? Nitaragura se muri supermarket niho batoragura ibintu? Nindu. Nenduba nyine hafi no kwa sogokuru wawe. Asiko nubyukanye mu nabi wa mugabo we, turapfa iki? Yewe, twapfaga amaminwa n'urusenda. None se ndakubwiye ko njye nagendanye igikoni? Mu mutwe wawe. Umutwe wanjye se ubisomyemo? Byanditsemo. Niba kuva ryahise usoma mu mitwe y'abantu? Yewe, kuva kera na kare njye nasomaga mu mitwe y'abantu, ariko nsomye mu mutwe wawe nasanga huzuyemo ibikoma bya Nyiragongo. Nyiragongo, Nyiragongo na bene wanyu sha. Ninde wakubwiye ko mu mutwe wanjye habamo ibikoma? Kandi reka ibyo ngibyo tubyirengagize, ahubwo uyu munsi ni tariki zingana? Kuva ryahise njye ngenda na kalendari, ndetse no kumbaza ubusutwa, umunsi wawe ko ari iya mbere z'ukwa kane. Ato, kuva ari n'umunsi wo kubeshya, sinapaka ko mburana nawe, ahubwo hari amakuru utaruzi. Ayahe? Uyu munsi si ku cyumweru? Ego. Uyu munsi rero ku cyumweru, Ego. Numvisha amakuru kuri radiyo ati uyu munsi buri muntu wese azafata uburoso bwe. Hanyuma ubukoresha iki? Bujugunye, dore ko hazaba hasutse uburoso bushyashya bw'icyuma na Colgate nshyashya bita Sabone Dent. Sabone Dent? Ubwo si yo Colgate niyo? Niyo muri Ukraine, nako mu Burusiya. Shaza ni kabiri z'Abanyarwanda, cyangwa izo Colgate uri kuvuga ni izo muri made in China. Wapi, reka reka reka, izo ntabwo ari made in China, bakina na Colgate sha yazanishije inyinya Kanyombya. Twa mugabo uri kuvuga ari papa wanjye. Nise, ariko ni Mapengu. Mapengu, Mapengu na bene wa Run.